mashu shoyawe wakuriti Maria twaisi turabaramukije nshuti bakunzi ba Patches TV tugeze muri wa mwanya dusubiza kimwe mu bibazo mu mwatubajije ikibazo cy'uyu munsi ubanza nacyo cihariye Diako ikibazo cy'uyu munsi ni kihe Ye kibazo cy'uyu munsi twakibajijwe na Muzehe Kamanzi Fidel wa Paruwasi cya ya Kimihurura kikaba kijyanye ndetse n'icy'umuyisilamu n'umuyisilamu kazi bitwa Mustafa ndetse na Aisha bavuga ko hashize imyaka 28 nyina yarabasigiye ishapure nini none ikaba ishaje ye Muzehe Kamanzi rero aterura abaza ati padiri kwakorera iki amashapure ndetse n'amashusho matagatifu bishaje ese twabijugunya mu bishingwe nk'ibindi bijya induba dukora iki induba ubwo ni hahandi hagenewe kokirwa ibishingwe mu mujyi wa Kigali kuko hari n'abadukurikira batari mu mujyi wa Kigali ye Muzehe Kamanzi rero nawe mwese mwabajije iki kibazo mukajya muributsa kenshi kugira ngo tubasubize ndabashimiye cyane ni ikibazo gikomeye ariko cyakumvikana neza ku muntu ufite umutima ushaka kunyurwa. Ni kibazo rero tukababwira ko gisoza ibyerekeye Bikira Maria kuko mu kwezi kuje dusubiza ibyerekeye amasakramentu ndetse na Bibiliya. Muzehe rero ndagushimiye cyane kuri iki kibazo. Icyambere nabanza kukubwira nuko nubundi ku buryo bworoheje busanzwe mu buzima busanzwe nubundi foto y'uwo ukomeyeho cyangwa se abaye nk'inshuti yawe cyangwa umubyeyi wawe ntabwo ushobora kwishimira kuyibona mu bishingwe muri pubele ahubwo ukora ibintu bibiri urayubahiriza urayubaha birumvikana ukayubahiriza waba utanabishoboye ukayishyikiriza umuntu ushobora kuyubaha kukurusha wowe ibyo ngibyo rero ntabwo bigarukira aho ngaho kuko abantu twubaha tunubahiriza bafite agaciro mu buzima bwacu twubaha nabo ubwabo bari bakomeyeho tukubaha ndetse nibyo bari bakomeyeho ibyo ngibyo ni ikinyabupfura n'uburere bw'ibanze maze rero mu kugusubiza ku kibazo nyirizina ndetse n'igisubizo nyirizina nakwibutsa ko iki kibazo cyawe kijyanye n'ibindi bibazo byinshi bikwiye kumvikana neza muri iki gihe cyacu tujya tuvuga cyangwa se abantu bavuga ko hari igishuko gikomeye kuko abantu batubaha ibikoresho by'imihango idufasha kubaha Imana kuyoboka kimwe nibindi biremere kuko birushaho kuba umwaku iyo abantu batari kubaha ubuzima abaziranenge b'Imana bahotorwa bakiri munda icyo rero ni ikibazo gikomeye cyane wakoze cyane rero kuri ikibazo kiremereye kuruta uko wakibajije bikageza neho no kubyo tushobora kwita sakirirego ndetse n'amahano ariko rero muri aka kanya kagufiya nagira ngo musubize mvuga gusa kuko byo nakubiye mu magambo amashapure mu bishingwe nubwo nubundi icyo wabajije gishobora no kujyana na Bibiliya zishaje amashusho ya Bikira Maria amashusho ya Yesu Kristo ibyo ngibyo byose rero bishobora kwibona muri iyo ngingo nkuko nyikubwiye ikibazo rero kibutsa icya kera cyane mu mateka ya Kiliziya cyane hungabanyije iyo Kiliziya mu mpera z'ikinyagihumbi cya mbere ibyo bitaga crise iconoclaste ibyo bibyo rero byahungabanyije na Kiliziya no mu Rwanda muribuka mu myaka y'1980 ubwo bamenaga amashusho nka ya Bikira Maria ndetse Muzehe Kamanzi wowe urabizi neza indirimbo ya Bikira Maria bavuga ngo hari abamena amashusho yawe bagarure bwangu batayoba bagarure bwangu mu bya Bikira Maria muziko n'amamonekerwa y'ikibeho yahise aza muri icyo gihe n'ubundi mu gihugu cyacu bamenaguraga amashusho yaba ya Bikira Maria kimwe n'andi atandukanye hirya no hino ubanze ngo barashakaga mu zahabu abazungu basisera muzi neza rero ko yaba muri Israheli na Kiliziya gushushanya Imana bitari byemewe ndetse Kiliziya yarwanyije gusenga ibigirwamana n'ibubumbano Diako ndagira ngo udusomere mu byanditswe bitagatifu iyi mu kamisiri umutwe wa 20 umurongo wa 4 n'uwa 5 ntuzikorere ishusho ry'iribazanyo cyangwa se ikindi kibonetse cyose cyaba gisa n'ibiri hejuru mu kirere cyangwa n'ibiri hasi ku isi cyangwa se n'ibiri mu mazi akikije isi ntuzapfukame imbere y'ibyo bigirwamana kandi ntuzabiyoboke iryo ni ijambo ry'Imana Yego urakoze cyane Diakoni rero urabyumva ntabwo ari ugukora ibishushanyo gusa cyangwa se ibumbano
harimo no kutabisenga kandi ubwo rugamba kiriziya yagiye irwanda bigeze rero mu kinyarwanda cy'acyenda iyo kiriziya yahaye umurongo mwiza iki kibazo kuko n'ubundi yazirikanaga ko imana yigize umuntu mwishusho cyangwa se muri Yesu Kristo abantu babonye bakabana nawe bagasangira bamuzi bashobora noneho no kujya bemera ko abantu bamushushanya cyangwa se banagira amafoto ajyanye nawe nkuko nubundi nabandi bantu bose abayobozi bikomangoma byose byabaga bifite amashusho abibutsa akamaro babaga barabagiriye aya mateka magufi rero mpereyeho akumvisha igisubizo nguha nayo mpamvu ku buryo bworoshye niba ibyo bikoresho bishaje mu rugo iwacu cyangwa se nahandi dusengera kubisenya cyangwa kubitwika cyangwa se kubishyingura ari kujya ibyo byose bigakorwa mu cyubahiro ntihagire ukeka ko harimo kureka ubuyoboke bw'Imana icyo gikoresho cyadufashagamo byaba ari akagwa rero ibyo bikoresho tubisanze mu bishingwe navugaga ibyerekeye sakirirogo niba utabasha kubikora cyo muri cyo cyubahiro ukwiye kubishyikiriza abashobora kubyubaha nka ya foto n'ubundi ukomeyeho ubaha cyangwa se ukayiha ushobora kuyubaha niyo mpamvu rero ayo mashapura ashaje bibiliya zishaje n'ibindi bikoresho bitagatifu mwamwifashisha imidari nimubishyikirize ubuyobozi bwa paruwasi cyangwa se ubuyobozi bw'amasantrali mubarizwamo kuko aho ngaho abashinzwe sakristiya kimwe n'abasaseridoti bazi ahateganyijwe gushingurwa gushingurwa mu cyubahiro ibyo bikoresho bitagatifu ndetse mu kugusubiza ubwo nanasoza nanakwibutsa ko abubaka za kiliziya muri iki gihe cyangwa se n'ahandi dusengera za chapel bakwiye kwibuka hahantu yitwa sacrarium ni ukuvuga nahagenewe gushingurwa ibintu bitagatifu byangiritse ni naho burya bamena amazi baba bameseyemo ibitambaro byahuye ni sacramento bitagatifu murumva ko mvuze noneho ikintu kiremereye ntago bapfa kuyamena aho wabonye hose haraho bishingurwa rero kandi mu cyubahiro cyagenwe niwegera rero abasaseridoti niwegera abashinzwe za sakristiya nabo bazarushaho kugusobanurira no gukumvisha ko ibyo bikoresho bitagatifu bikwiye gushingurwa mu cyubahiro bigahabwa icyubahiro kuko n'ubundi biba byaraduhuje n'Imana biba byaradufashije kwegera nyagasani umuremyi wacu mwese nyagasani abahe umugisha kandi adufashe kumvisha no mu bihe byacu ko ibikoresho bitagatifu bikwiye icyubahiro dore ko nanone tubigaragaza mu buzima busanzwe kubera abo dukomeyeho nibyo dukomeyeho nyagasani Yesu Kristo abahe umugisha naho utaha. Shoyawe wakuriti Maria twaisi.